nkaba ntagiye ndi jeune pour Jacques pour comédien urano kuri mes premières akaba ari kumena inshuti ye haji cyane magara akaba ashatse kugira ngo mfate ka video ajya kereka inshuti ze n'abavandimwe nkaba nkomereje kukitwaga yari radio BBC. Wakomeza ku kintu bita Amster, Bourget, Rebanan, Rezrachid. Wakomeza ku kintu bita Zingalo. Wakomeza ku kintu bita Rebanan, comme ça. Rezrachid, ok. Wagomba ko nyoni bita sarkondo inyombya inyamansa bya busubuye inyombya inyamansa lokoko ya busubuye ikavuga gatatu harimo ibanga ryayo izamura imanura akabanga kayo ako kantu twakomeza ku nkoko kazi teteza rusaki kurira pour la traitage kuyikora pour la fabage ngiyo tugakomeza kugira ibita ipusi yo muzi niyo hanze ntabwo ari kimwe hanyuma icyo hanze cya rutura hanyuma icyo bita pigeon tuwakomerera kugira ibita imbwa zo kwa Bernard Makuza zaze n'izi z'uyu mushomwana zashonje icyo kikaba ari cyawa kwa mwenye moto uyu nguyu noneho twakomereza kwa mukwete tugakomereza ku kintu bita isambaki logarde tugakomereza kuri akarimbo ke za cyane kimi Kimi, ata, ata, kimi, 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 ata, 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 kimi, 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 ata, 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 kimi, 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 ata, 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 kimi, ata, ata, kimi, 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 ata, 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 gimme, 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 I got terminé.